Ibe byiza cyane kuri mbwe mwese mukomeje kugenda mo kuri kiragahuna n'ibiganiro bya MK Sports TV tubagezaho amakuru imikino menshi atandukanye ndetse byinshi yo bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa kuri equipe APR Football Club muri akakanya tugiye kurebera hamwe byinshi bitandukanye byinshi biba abiri kuvugwa muri rusange ni equipe ingabo z'igihugu ni equipe hano mbana ni equipe imaze gutwara ibikombe bigera kuri 21 bya shampiyona n'ibikombe bikiye bitandukanye byumvikane kare equipe y'ubukombe murabizi ndetse n'ibi bintu nta muntu utabizi mu kiganiro cyanone mushobora kwibaza muti tugiye kurebera kubiki birumvikana n'ibintu tugiye kurebera hamwe turaza kurebera hamwe ibikomeje kugenda bivugwa tureba n'igaruka ry'uwitwa Ramadan n'iyibizi amaze kuba agaruka mu myitozo na bagenzi be ndetse tuze no kurebera hamwe kuri Dani Ndikumana ndetse na Bizimana Yannick ese amakuru abavugaho ameza ate nibyo byose tuza kuba turebera hamwe ndetse turaza no kurebera hamwe byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa muri no equipe APR Football Club ku bijyanye n'uwitwa Youssef Rabu ndagweresa update kuri ibi ngibi ndetse n'ikintu cya nyuma cyangwa se n'umwanzuro bivugwa ko afashwe n'ubuyobozi bw'equipe APR kuri uyu mukinnyi ukomoka mu gihugu cya Maroc tuzana no kurebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa ku witwa Mugiraneza Foroduari Foro uyu ngo akaba ari umukinnyi w'equipe ya Kiyovu Sport muri rusange akaba ari byinshi bikomeje kugenda abivugwa muri transferi z'ikipe ya APR Football Club ndetse ndahita nanagwereza ubwino ku benshi batekerezaga natwe twese turimo ku bantu babonaga ndetse n'ibintu byavuzwe kwa APR yigeze kwifuza umutoza Roberto Rivera Goncalves do Carmo ibyo byose n'ibyo tuzakobe kuba tugarukwaho tukarabitanga umucyo yewe hanabaye umukino wa gishuti uretse ko ubwo nakoraga iki kiganiro byari half time cya yari umukino wa gishuti wahuzaga ikipe ya APR Football Club y'abakinnyi batigeze bajya mu makipe nationale yabo ndetse na ikipe y'Intare bwo ni junior muri rusange ibyo byose turaza kubita tubijyanira rimwe n'inkuru ya Ndikumana ndetse na Bizimana Yannick nkuko nabikubwiye cyo ngusaba ni kimwe cyonyine no gukora subscribe ugakora share like na comment kugira ngo urusheho kugenda bigera neza ari nako urusheho kugenda nkubwira ni wowe aho uri hose ibyo ukora byose ndagushimira kandi nivuye inyuma yaba abantu kayaba n'abanshimira mwese gusa banshimira mwese ndabakunda cyane kandi ndanabashimira namwe mu nyanga namwe mukambwira amagambo mukantuka ngibiki nibihuha you know iki so sinzi wenda niba ari ukudasobanukirwa ikitwa media uko gikora ariko I don't think ko abantu muramutse musoba cyangwa se abantu baramutse basobanukiwe uburyo gutangaza amakuru bikorwa n'impamvu biba ndatekereza ko hari abantu benshi barekera kuvuga bati ibyo tuba tuvuga kenshi biba ari ibihuha bibaho ko akenshi hari igihe uvuga transfer ntibe kimwe nuko uyivuga ikaba ariko ntabwo wabivuze ko icyo gihe cyose ugomba guhita witwa umunyabinyoma kuko ikintu kijya kuvugwa kuko cyavuzwe kandi gihari ibyo bintu rwose hari abakinnyi dutwerera ama equipe yaba hano mu Rwanda yaba ku mugabane w'Uburayi ugasanga equipe bayitwereye umukinnyi biharazarangira n'uwo mukinnyi atanakiniye equipe ugasanga ni ibintu byinshi ariko just kubera abantu batarekonesa cyangwa se ngo bamenye style ngo bamenye igikwiye gukorwa nuko ibintu bimeze style haracyari urugendo rero rwo kugira ngo tuzajye tubibasobanura umuntu aza kuvuga ibintu kuko ari ibiri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga mu bantu indani so abari kuguha updatinga kugira ngo umenye ese ni ibiki bigezweho biri kuvugwa ese koko igihe cyose ibi biri kuvugwa byaba byo byaba ari deal nziza byaba ari shwa nziza niyo mpamvu itangazamakuru ribaho naguriza kugira ngo riteri kuko aka kanya kubwira ngo umuyobozi w'equipe APR kubamba basinyishije umukinnyi batarabitangaza still kije tuzavuga ko biri kuvugwa kandi igihe cyose turabona ko babitangaje nawe uzakomeza uvuga uti still nibihuha niyo mpamvu rero nkubwira ni reaction ugira nibyo ndayumva kandi niyo ariko mujye mushyiramo n'inyura bagenge ntago ari ukubihenuraho cyangwa se kugira gute just ni ukubanza gusobanura ibintu ngira ngo ndabona muri live ngo umukino wa gishuti turagenda tubigarukaho muri live uko mbibona rwose kuri Twitter equipe APR Football Club ubwo nakoraga ikiganiro live nshobora no kuza gusoza ikiganiro umukino narangiye so
muri live rero ikintu gihari nuko APR ubu ngo bifite ibitego imaze kugira ibitego bitandatu kubusa ni ibitego bitandatu kubusa akaba ari ibitego bimaze gutsindwa rwose bine byose bimaze gutsindwa na Yannick Bizimana mu gihe ibitego bibiri kandi nabyo byatsinzwe n'uwitwa Danny Ndikumana nubwo ngubwo nkahita mbatangiraho bigaragara ko abahungu rwose ari bamwe mu basore bakomeje kwitwara neza ndetse bakomeje no kugaragaza ko hari ikintu bakibarimo ndetse hari n'icyitwa tara impano bafite muri bo ubwabo eretse habura wa mutoza uvuga ati mbahaye umwanya kugira ngo mwigaragaze yego n'umukino w'intare ariko still igitego bari igitego ntago tureba ngo ugitsinde wese mugani wa Kenisi wigeze kuvuga ngo umuntu yumutumye inyama kuri busheri ntago abazanga inka bayi baze gute igitego bari igitego kandi rutayizamu bisobanuye igitego ubwo kuri Danny Ndikumana na Bizimana Nick bakomeye bagize performance ira outstanding performance yo ku rwego rwo hejuru yego nubwo mwavuga ngo bari gukina na Junior ariko Junior nayo irakomeye so gutsinda ibitego bine mu mukino still gikomeje gatsinda ibitego bibiri ubigaragara ko ari bamwe mu bakinnyi badahabaga icyizere ndetse bigaragara ko badahabwa agaciro muri ekipa APR yabisobanuye ikintu kinini kuri bo uko baza kwiyakira muri bagenzi babo ndetse nuko baza kugaragara ni ibintu biri buze kuba abifasha cyane so ubwo nizo updates ku mukino wa gishibo n'ibinkunda still nkaje ngenda mbona uko bimeze hariya ishyorongi nabwo nagenda bigarukaho ko ubu ngubu ni ibitego bitandatu kubusa ubwo turakomeza tubirebera hamwe ndagenda nkoreza updates gusa ubwo ni icyo nashaka kuvuga kuri Danny Ndikumana na Bizimana Yannick still ni abakinnyi ubona ko igihe cyose bahawe amahirwe umwanya wari wose baraprove bakagaragaza ko ari abakinnyi bakomeye cyane siritu nka Danny Ndikumana we mu mikino agiye ahabwa agiye agaragaza ndetse igaragarisha abakunzi ba ekipa APR Football Club kije cyose yabwo umwanya ndetse akabona n'umutoza ukina ibyo yagakwiye gukina n'umutoza ugirira icyizere abakinnyi Danny Ndikumana agira performance iri outstanding cyangwa se performance yo ku rwego rwo hejuru ubwo dute twerekeza mu bindi dute twerekeza mu ma transfer still n'ubundi nibiracyari nibivugwa twavuze kuri byinshi bitandukanye bwo kuri Danny Ndikumana na Bizimana nike ngira ngo murabyumvishe mbere yuko tujya mu bakinnyi bifuzwa so mbanze nkure iki ngiki na makuru nkesha kazungu Clever wageze wigeze no kubaho umuvugizi wa ekipa APR Football Club igihe kitari gito yatangaje ko umutoza wose watoza Rayon Sports mu mateka ekipa APR ntagaje atoza ekipe ya Rayon Sports mu byumve ndako ase kucya bari umugani batari no kwita ko ndi gukotinga ndakotinga kazungu ni watangaje ko mu mateka nta mutoza wirukanywe na ekipe ya Rayon Sports cyangwa se watoje muri Rayon Sports ngaze gutoza APR ariko birashoboka ko uwatoje APR yatoza Rayon Sports ariko kuri APR nibishoboka ko uwatoje Rayon Sports yatoze ekipe ya APR ubwo bita bifunga imiryango ya Robertinho yamwinjizaga muri APR n'ibintu n'amakuru menshi yamwinjizagamo na cyane ko kuri uyu munsi uyu mugabo ari kuvugwa cyane cyane muri ekipe yitwa Power Dynamo ariya muri Zambia so yari rero na amahirwe ha amahirwe ko Robertinho yaza muri ekipe ya APR Football Club ni make cyane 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 maybe nta nubwo binashoboka ko uyu mugabo yaza muri ekipe ya APR Football Club kuri Youssef Rab Youssef Rab ku munsi w'ejo mu minsi nk'ibiri ishize nibwo amaze iminsi acicikana amakuru avuga ko uyu musore cyangwa se uyu muhungu rwose w'umunyamaroc ufite ubwo bwenegihugu bwa Espagne n'ubundi kubera ko umubyeyi umwe we ni umuespanyol ni umunyamaroc hari amakuru yerekezaga n'ubundi amakuru asohora ra Youssef muri Rayon Sports arahari ariko rero n'andi yamwerekezaga mu ekipe hano i Kigali harimo ekipe ya APR harimo amakuru ya akaba harimo n'amakuru yamwerekeza muri Gorilla kaza n'amakuru amwerekeza muri Gasogi gusa ikintu gya amakuru yanda kaza confirma ko ashobora kwisanga muri ekipe ya Nyamukandagira ikintu gihari kuri aka kanya kugeza ubu ngubu icyo nakubwira
nuko kandi icyo nakubwira none aha nuko biragoye cyane kubona uwitwa Youssef Rab muri equipe ya Per Football Club bitewe nuko bitewe nuko yakuze yirukanwe muri equipe ya Rayon Sports bavugwamo ibintu bya indiscipline na nu amakuru rero akaba ari kumwerekeza muri equipe ya Gorilla Football Club. So ubwo akaba ari ibintu ubihari cyane. Ubwo ikindi ni kuri Mugiraneza Foroduare muri sama cyangwa se mu kwezi kwa mbere biragaragara ko imyaka ya Tedeyo Ruwanga nka nimero 6 ya Perifite atari umukinnyi ikipe ya Peri Football Club yakubakiraho projet ndende cyangwa se atari umukinnyi APR irayingaho byibura mu gihe cy'imyaka 5-6 ahubwo ikipe APR iri gutekereza kuba yasinyisha nimero 6 mwiza w'umunyarwanda. Mu mazina ari gutekerezwa harimo Mugiraneza Froduar akaba ari umukinnyi n'ikipe ya Kiyovu Sport ukomeje kugenda yitwara neza cyane ndetse akaba nabonye na Corap akaba ari rimwe mu mazina ari gutekerezwa cyane nka nimero 6 umunyarwanda mwiza wazajya muri ekipe ya APR kuko urebye aka kanya ekipe ya APR ifite nimero 6 umunyamahanga umwe ari we Tadeyo Ruwanga. So igatekereza ko byaba ari byiza cyane kuba yasinyisha umukinnyi w'umunyarwanda ukina defense ari nka defensive midfielder na cyane kubona ko akenshi Rwawihi Aimé Placide wakunzwe gukoresha kuri Aurore ari umudefenseur central. So igihari rero mu mazina gutekezwa nka nimero 6 w'umunyarwanda wazaza gufatanya na Tadeyo Ruwanga. Tadeyo Ruwanga uri kugenda ubyinamo na cyane ko yasinya amasezerano y'imyaka 2. Amakuru hari rero ararekeza Froduar amasungi wa APR nganza amaso Froduar cyangwa se mujya neza Foro wa ekipe ya Kiyovu Sport nubwo abafana benshi ndetse n'abakunzi wa ekipe APR ku mbuga nkoranyambaga yaba Twitter yaba n'andi atandukanye bagenda bavuga ko Froduar abakinnyi nka Froduar batari kubifuza bashaka abakinnyi bari kuri level yo hejuru. Uwitwa kandi Nibizi Ramadan warumaze igihe afite ikibazo cy'imvune nawe yagarutse mu myitozo n'abandi ku myitozo ikaba ari imyitozo yabaye akaba ari imyitozo rwose yabaye kuri uyu wa gatanu nyitso yabaye kuri wa gatanu nibwo nibwo uwitwa Nibizi Ramadan yagarutse mu myitozo aho yakoranye n'abandi ndetse akaba ari namakuru avuga ko uyu musore yamaze no kuba rwose adreninga abandi mu mukino bari gutsindamo ekipe ya Intare Football Academy cyangwa se junior ya ekipe ya APR ariyo Oyintare. So ubwo mu bandi bagase no mu bandi baskandagiye mu kibuga nyuma y'igihe kirekire n'uwitwa Sharaf Eldin Shaibobo R Abdulrahman uyu musore w'umunya Sudani nawe akaba ari umwe mu bakinnyi bagaragaye mu mukino bagaragaye muri no mukino APR yatsinzemo Intare ngo aka kanya still update ziracyazindi uko bimeze biracyari bitandatu ubwo nubwo turaza kuganira ku mukino kuza kurangira ya nituza ikigero cyacu kitatu turaza kubiganiraho ndetse hari n'abakinnyi banka ba Mutabaruka Alexandre nabo bagiye mu kibuga banzotanga bakirinye mwabyumvishe abandi Bizimana Nike kera kabaye yabonye umukino yakinye kandi yanitwe neza scoring ibitego bine mu mukino yanagari poor performance ni performance nziza cyane uyu musore abindi tuza kugenda tugarukaho ibyo ntavuze ngo namwe muraza kunyibutsa muri commentaire tuze kubera mu kiganiro cyacu gitaha ubwo nibindi mwifuza kumbaza makuru ya transfer ndabizi rahita mumbaza kubijyanye na transfer ya Peter Gubrevor nibyo Peter Gubrevor yacyari kubitohoza nibyo biravugwa ariko ndaza kuba nabirambura ndebe nicyo Peter Agubrevor yafasha ku ruhande rw'ikipe ya Peri Football Club mu gice cy'ubusatirizi muri rusange nibyo tuza kuba tugarukaho. Reka mbashimire mbabwire mukomeze mugubwe neza ndetse muragire ibihe byiza mukora subscribe munasharinga amakuru kugira ngo n'abandi bagende babona byinshi bitandukanye bari mu bice bye bitandukanye byiza.